neza umva nabonye imana ikura mu rupfu najyaga numva bavuga ngo imana ikura mu rupfu yaba simbyemere ariko noneho narabibonye imana ikura mu rupfu yataye urupfuza amaso aragenda ndamufata mu maso ndakoma induru nti ntibishoboka nk'umwana umwana wanjye ntibishoboka ariko imana yo mu ijuru irantabarira mugarura mu buntu uyu munsi Hovanisi Family TV narayibonye nge ndishima nezezwa ko ni mahanga uza gukenera azagusura atari ngombwa ngo atege indege ndavuga ko woroheje urugendo mwijima n'umwijima ariko ivyayo biratandukanye hari joro ry'umubabaro hakaba n'ijoro ry'ihumure amen ikoreshe ntacyo ikoreshe nanjye mbazi igihe ntaza hano nari ndi mu bibazo bikomeye cyane ariko ndashima imana mfite umukobwa wo mu Bugesera byaye gatatu ariko yagize gutya avuye ku ishuri igana universite agiye ariko moto yindira mugonga gwa muri brodira kubitamo mutwe akubisemo mutwe aviramo imbere mu bwonko ubwo ni ukuvuga ngo umumotari yaramuze yajya yiruka kumfata arambwira ati ngwino umukobwa wawe birarangiye nagiye kuri iyo moto ngenda ntitira cyane ndamubwira nti ariko ko numva ameze nabi bimeze gute ariko naragiye ngezeyo nsanga koko umukobwa bamugejeje aho bita intarama muganga mbona arirukanse cyane amaze gusamba yarasambye urufuzi rw'amaraso ruza rwinshi mu kanwa muganga ariruka cyane avuga ngo birarangiye nanjye ndagenda ndamuryama hejuru ndavuga nti mana ibi bintu ntabwo bishoboka ntabwo wigeze ubivugana nanjye uru rupfu ntabwo mbyemeye nkoma induru nyinshi cyane umuganga yumvise atagisamba araza arunguruka aravuga ati yewe ati none harahumetse arambwira ngo rero madamu ngo sohoka ngo twabonye ufite ubwoba bwinshi ndangije ndavuga nti wese ko wari wirukanse njyana nifite ubwoba ariko nasenze nubwo nakoma induru nasenze umutima wanjye ndasenga nkoma induru nyinshi ndavuga ati ntibishoboka ndushobora kuntwara umwana wanjye ntibishoboka ariko ngize gutya mbona arahumetse ubwo ambulance bahise bayitumiza iraza ambulance ikihagera aravuga ati nimwinjiremo twinjiramo bamujyana aho bita inyamata kuri ADPR bamugejeje kuri ADPR barebye babona nabyo biranze babona ntibishoboka bahita bavuga ngo tugende I Kanombe Kanombe twaragiye koko turagenda bamukisha muri sikaneri avuga ati oya yaviriye mu bwonko ibi ntabwo twabishobora baturungika muri Faisal niho twari turi ubwo baramureba baravuga ati uyu mutwe ntitwawubaga ahubwo reka tumuhe imiti amara imisi hano aruhukira hano ubwo nari maze igihe ndi muri Faisal bamuvura ariko ubu ndashima Imana kuko ubwenge bwari bwarayobye bamubwira ati se bimeze gute ati ndatwite kandi abesha ati noneho se bimeze gute ati noneho ni gatanu ni gatandatu ni icumi abantu bavuga ati ubwonko bwarangiritse nyine ubwo agiye kuba igicucu cyangwa abe devire mbese byari bingoye cyane sinzi ukuntu nabivuga nta n'umuntu yampamagara ngo ndamwitabe mu gihande cyanjye bo barabizi namye mbahamagara mbabwira nti birancanze birangoye mu rugo iwanjye hari abana babiri batoya nibo nari nasize mu rugo ntabwo byari binyoroheye ariko igihande bo barabizi bamwe barabizi abandi barampamagara sinitabe telefone kuko numva kuyitaba ntabishoboye ariko imana yo mu ijuru yumve ko nyishimye aho uri mu gihugu cyo mu ijuru uyu munsi aravuga kandi umva ubu afite ubwenge n'ukuri bukora akora mu bintu bijyanye n'ibintu bya asoranse aramuhamagara ati dushaka asiranse akayitanga amamodoka bakamuhamagara ati dushaka asiranse haryamye akayitanga naratangira kujya ku kazi ariko ubwenge arabufite bwuzuye ikime imana ko nabaye genye n'umugabo we ntiyari ahari umugabo amaze umwaka hanze n'umwana yavutse adahari amaze umwaka ubwo nyine nawe yasenga natwe tugasenga ariko imana yaragize neza umva nabonye imana ikura mu rupfu najyaga numva bavuga ngo imana ikura mu rupfu yaba simbyemere ariko noneho narabibonye imana ikura mu rupfu yataye urupfuza amaso aragenda ndamufata mu maso ndakoma induru nti ntibishoboka nk'umwana umwana wanjye ntibishoboka ariko imana yo mu ijuru irantabarira mugarura mu buntu uyu munsi aratambuka akagenda kagira ngo nta n'ikigetse imana yo mu ijuru reka tukame
turaza kubikora mu kanya kandi ari washaka gushimye mwami wanjye wowe umeruzima ukama kubyawe kukuvugawe haleluya amen haleluya amen nshimye imana mana yandinze amarira mu kwezi kwa kabiri imana yambaye hafi yarambwiye ngo muri uyu mwaka ngugezeho nkukoreye ibintu byiza ndagutunguye ntabwo imana yatinze mu kwa kane itariki icyenda nari nicaye mu rugo saa tatu uwo mugabo yaragiye arambwira ati mufashe mikoro umugabo yavuye mu rugo arambwira saa tatu ujye kuri botike ndohereza amafaranga yo gukoresha akigerayo za saha yambwiye yamamaga ambwiye ko bamwinjije muri gereza mbwira imana ni koko ndabigenza ikintu kimwe imana yabanye nanjye najyaga mbi nahagera Kicukiro n'amaguru niho yari afungiye nkagenda buri munsi nkabatesha umutwe n'abandi mu rugo nkahamagara nshimye imana ko ku itariki ebyiri z'ukwa gatanu yari yicaye azajya amageragere baramufatiye imyaka ibiri yumva bamusomye mu rupapuro rwo gutaha arambwira ati ibintu ukoze n'abapolisi ni wowe watumye ntaha ntabwo nari kuzataha baravuze ati uyu mugore navaga kuri polisi nkajya ku rukiko ariko nshimye imana ko yamugariye mu rugo ubungubu bari mu ikindi kintu nshimye imana uwa mbere imana yambwiye ko umwana wanjye mukuyeho urupfu ndinze kurira ntabwo byatinze nabwo ku wa gatatu nari ntetse isombe nari ndi kumwe n'umwana ninjiye mu nzu ngarutse nsanga yakubisemo ikiganza isombe yaramenetse ariko umwana wanjye yabaye muzima mumere imana icyubahiro ku byo yakoze ni amashimwe ni ukuri hari igihe umuntu ashima ukabura icyo uvuga wowe ni amashimwe akomeye kuri Joseline ni amashimwe akomeye kuri Claudette kuko mu by'ukuri ni amashimwe atarimo kwihimbaza cyangwa kuvuga abantu ni amashimwe kuko Uwiteka yakoze rero mumfashe mwese mureke duhaguruke duhe imana icyubahiro bwa buryo bwacu tujye guha imana icyubahiro ku bw'aba bantu ibyo yakoze birahambaye mu by'ukuri uyu mwana iyo akubitamo amaso aba yarapfuye ariko imana aramurinze ni igitangaza kubwura mukobwa waguye hasi ubwonko bukagenda ariko uyu munsi akaba atangiye kuvuga atangiye gukora ni ibitangaza imana ikora rero ni ukuri tuyihe icyubahiro kiyikwiriye tugiye kwizamura icyubahiro ndetse nituranyiza kwizamura icyubahiro turayiha amashyi ya sipesiyare nk'uko babidusabye dutangiye icyubahiro cy'imana icyubahiro icyubahiro rimwe kabiri gatatu Ah.
Yesu neza guma mbo Niba uri muri Yesu neza guma mbo Niba uri muri Yesu neza guma mbo
kwicara reka tukimuri umwuka imana idutije imbaraga reka sabe Pastor Aniseti azasenge namwe twese duhagaze.